Ngaho ngwino wicare hano tube tuganira mutegereje. Byaragoranye iwanyu, biragoye. Uranandogoye, nayo ndi no kwikoropera, ariko nakunze uzana n'inkweto. Nese wagira ngo nkuremo n'inkweto? Nta kibazo. Ariko ko utacyubaha. Utongera kureba muri kamera. Njyewe narebyemo, ariko ndi kwirebera muri TV. None areba inaha, urebe nkanjye. Wenda nureba hano, urebe muri kamera mo hagati. Abarebamo icyo aho ngaho uri kuvuga. Turasa nk'abo ku mutwe nturi kure yacu se. Sinabwo mwaganira bitagizwe n'inkuru. Bitavugikana se. Nyine mutareba muri kamera. Dore gisa cy'inganzo yaretse urumogi. Yego, amakuru yawe rero? Nyine wihanganire ibyo wabonye wenda utari umenyereye, ariko nyine ni uko nyine, nta kindi. Ariko ndabona umeze neza. Ndaho, none warya ibiryo byo mu bakire ukabura kumera neza? Mama David mubanye neza? Tubanye neza nubwo agira amahane, ariko Kati mvuga ikintu utuje cyane.